Haleluya. Reka dushime Imana iduha amahirwe meza yo kuba kiducira ngo twumve ijambo ryayo. Mu gihe umwijima watangiye kubudika, n'ubuntu bwayo izina ryari rihabwa icyubahiro. Dufite umugisha tutagira uko usa w'uko ibyo Imana yavuze byose birimo bisohora. Niyo mpamvu tudafite impungenge, dufite ibyiringiro. Nta muntu w'Imana ufite ubwoba, kuko ibi Yesu yabidusezeraniye ko bizatubaho. Sinimpamya rero ko igihe kigeze cyo kugira ngo bisohore hari umuntu ufite ubwoba. Cyakora kubera ko twambaye imibiri, umuntu yagira ubwoba, ariko Yesu yasezeranye ibyiringiro ko tuzabaho byose biri mu biganza bye. Kandi ndashima Imana yuko ijambo ryayo tugiye kuribumbura turebe amasezerano Imana yadusezeraniye, impamvu y'ibi bintu byose uko bigomba gukurikirana. Kandi sinshidikanya ko ijuru rizagumya kubana natwe kugeza ku munota wa nyuma. Munyemere rero musanganyamatsiko y'icyigisho cy'uyu munsi tugiye kuganira, tumaze dusenga Imana. Mana ishoboye byose, nyirijuru n'isi, tugushimiye ko inzira ariyo rero wateguye ko tuzanyuramo. Twe ntabwo twayumvaga, ariko igihe cyageze kugira ngo tubicemo. Twagumye kubwiriza, tugumye kubwirizwa, twasomye Bibiliya, turanayisomerwa. Ariko noneho igihe kirageze kugira ngo ibyo twasomye bibe biri mu mibereho yacu, kandi tubigaragariza abatuye isi. Dufashe rero ko turi abanyantege nke, wadutoye utuzi. Intege nke zacu n'ibyaha byacu byose ubitubabarire. Utubabarire icyaha cyose, utubabarire igicumuro cyose, maze amaraso yawe yonyine aba ari agaragara ku buzima bwacu. Twihishe inyuma y'uwabambwe i Karuvari, twe tubure, maze imibereho ye igaragarire muri twe, mu izina rya Yesu. Amen. Nishimiye ko tujye kuganira ijambo ry'Imana mu nsanganyamatsiko y'icyiciro kivuga ngo iyi niyo nzira, komeza urugendo. Iyi niyo nzira, komeza urugendo. Umuntu ahita atekereza ibintu byinshi iki cyigisho tutarakiga, ukavuga uti mbese ibaye inzira iti? Ese ni iyihe harimo avuga? Dukurikije inzira nyinshi ziriho, ariko ukabona ko nkurikije ukuntu urugendo rushobora kujya mbere, haragenda haboneka inzira ebyiri. Kandi ndashima Imana ko yateguye ibi bintu. Nta kintu wabikoraho, niyo yabiteganyije. Hari abantu ushobora gushaka kurwana urugamba mu mubiri bavuga bati reka tubihindure. Oya. Kabiri, ibintu twarabyize, nta mpande ebyiri. Umwuka w'ubuhanuzi nawe bigaragaza ko nta mpande ebyiri zagombaga kubaho. Ndashima Imana rero ko n'ubu nta mpande ebyiri zigomba kubaho. Kandi igihe kiza kirasohoye, aho hagomba kuboneka uruhande rumwe hakaboneka n'urundi ruhande. Izi mpande rero ko zamaze kuboneka, ndashimira Imana cyane. Buri ruhande rwose rugiye guhabwa imbaraga. Rugiye guhabwa imbaraga. Habayeho igihe kirekire, habaho urungabangabo, habaho umwe akavuga ati ndajya kuri urundi, ndajya kuri urundi, ndajya hagati. Ariko ijuru ririmo rirategura gano ku buryo buri muntu wese agomba kugaragaza uruhande arimo. Iyi niyo nzira rero, komeza urugendo. Haleluya. Ndakwifuriza gukurikira icyigisho, kandi nkanifuza ko waza ngo ujye kugisoza nibwo uri bumenye iyi nzira. Kandi ntabwo Yesu yatubwiye ibidashoboka. Oya rwose. Nta nubwo yateguye inzira itagendwa. Oya. Ni inzira nziza tugomba kunyuramo kandi twishimye, kandi ndabizi neza ko izasoza amahoro. Mateyo 7:13. Yesu yarabanje aratuburira. Ntabwo Yesu yigize ashaka kuduheza mu rungabangabo. Oya rwose. Mateyo 7:13, munyure mu irembo rifunganye, kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini, kandi abayinyuramo ni benshi. Ariko irembo rifunganye n'inzira ijya mu bugingo iraruhije, kandi abayinyuramo ni bake. Haleluya. Nimureba ko Yesu ubwe yigisha icyigisho cyo inzira ifunganye, ko yabihishura abigishwa be. Nimunyure mu irembo rifunganye. Inzira ijyana abantu ku bugingo irafunganye cyane, kandi abayinyuramo ni bake. Niyo mpamvu kubera isaha turimo dusohoramo y'irembo rifunganye, uzajya wisanga usiga uri wenyine. Niyo mpamvu Yesu rero yashatse kutwereka ko inzira ifunganye, ngo hatazagira umuntu ugira ikibazo cyangwa se ngo mbese ko yaba ari njye njyenyine. Oya. Umenye ko inzira uri munyuramo irafunganye. Ni inzira ifunganye. Ibi bintu twabibwirijwe twumva ko inzira itazafungana, none twageze ubwo inzira noneho igufunganira. Kandi reka mbabwire, ubu biracyoroshye. Ubu biracyoroshye shuti. Oya, biracyoroshye cyane. Iyi ni intangiriro yo kuramukwa.
umunyabugome yamaze gufata isi mu biganza ubu ni wuyiyoboye ubwo rero ku bantu bifuza kujya mu ijuru irembo rigiye gufungana burundu Yesu yaramanje abwira abigishwa ati munyure mu irembo rifunganye kuko iremba ari rigari n'inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini kandi abayinyuramo ni benshi ariko irembo rifunganye n'inzira ijya mu bugingo iraruhije kandi abayinyuramo ni bake nushaka gusobanukirwa neza igihe cy'amateka cy'akarengwa guhera ku mirongo 13 uzasoma igitabo cy'abahirwa nibande urebe ku irembo rifunganye urebe ibibazo biririmo urebe intambara iririmo kibazo bahita bibaza ngo none irembo ryatangiye gufungana ibi bintu Yesu yabidusezeraniye ikizakubwira ko ryafunganye rero umunongo 15 mwirinde abahanuzi b'ibinyoma bazaho muri basa n'intama ariko imbere ari amasega aryana abahanuzi b'ibinyoma bazahita baduka koko nabo bari mu nzira ngari bazahamagarira abantu kubabeshyeshya ibinyoma byabo ariko iyo urebye inyuma ugira ngo ni intama nyamara imbere n'amasega aryana 16 muzabamenyera ku mbuto zabo ibikorwa ry'ibyo barimo bizabibereka Yesu ni mwiza ntabwo yifuje guheza abigishwa ye murunga bangabo ibikorwa byabo bizabyerekana muzabamenyera ku mbuto zabo mbese hari abasoroma imizabibu ku mugenge cyangwa imbuto z'umutini ku gitovu nuko igiti cyiza cyose cyera imbuto nziza ariko igiti kibi cyera imbuto mbi igiti cyiza ntikibasha kwera imbuto mbi kandi n'igiti kibi ntikibasha kwera imbuto nziza igiti cyose kitera imbuto nziza kiracibwa kikajugunywa mu muriro nuko muzabamenyera ku mbuto zabo ndashaka kubwira ikintu gikomeye iyi niyo nzira komeza urugendo ubu turi mu isaha y'uko inzira ifunganye yatangiye gufungana buri muntu wese kandi reka babwire kubera ko nari isaha ikomeye cyane buri muntu wese agomba kunyura muri iyo nzira ku giti cye tugiye kubisoma ibi bintu kugira ngo abantu babyumve reka dufate tugiye kubisiraheriho gatoya impamvu tugomba kwerefera iteka ryose kubisiraheri nuko imibereho babayemo ubuzima babayemo urugendo bagenze niyo mibereho tugomba kuba mudusoza dutaha iwacu mu ijoro abisiraheri mbere yuko bahaguruka mu Egiputa muzi ko Imana yahagurukije Mose ibyo mwabibona mu kuva ku gice cyawo cya gatatu Imana ibonekera Mose mu gihuru cya kumuriro muzi ko Imana yahamagaye Mose imubwira ko agomba kujya gukura mu bwoko bwe cyangwa se Abisiraheli mu Egiputa muzi ko hatangiye mu gice cyawo cya kane Imana yigisha Mose gukora ibitangaza ihindura inkoni n'inzoka irabaza iramwigaragaza bifatika igice cya gatanu kivuga yuko Farawo agwiza uburetwa igihe Mose yarageze mu gihugu cya Egiputa uburetwa bwariyongereye komeza urugendo iyi niyo nzira komeza ntiwishutse abantu bashobora kujya gushidikanya bati mbese iyi niyo nzira Imana yasezeranye abandi bati hoya bati nubwaka reka mbabwire inshuti kuva ku mubwiriza wa mbere w'ibyo gukiranuka biri tubwira bita Nowa kugeza ku bantu babwirije b'abagorozi nta muntu utariswe umwaka iyo avuga gukuri iteka ryose guhagarara ukuri uwe tuhinduka umwaka ugahinduka umuntu yigisha inyigisho z'ibinyoma ntimuterwe ubwoba n'amagambo ahubwo ni igihe cyiza cyo kuvunira ibiti mu matwi tukiruka igihe Farawo yagwizaga uburetwa atangira kuvuga amagambo aremereye ayabwira Abisiraheli Farawo yari amaze kubona ko umucunguzi yabonetse Mose agomba kubakura mu buretwa uburetwa bwariyongereye umuntu agahabwa ibyo kurya yashyizweho kondisiyo mutaza kugira ngo Bibiliya ni imwe uburetwa buba bwinshi kandi ibyo bakoraga biriyongera ntacyo bagabanyirijweho icyo gice cya gatanu muzakige kugeza ubwo Farawo kubera igitutu cya Mose cyane yarabemera ati ngaho abagabo nimugende n'abagore mugende ariko abana bo mu mujyi mubasiga muzabyige
ndashima imana ko musabwa ati oya twe n'utwemera ko tujya gutambira uwiteka n'abana bacu nabo tuzabajyana. Haleluya. Urashaka gusiga umwana? Oya, wisiga umwana wawe shuti. Igiti cyawe cya karindwi muzagisome. Mose na Aroni bakorera imbere ya Farawo bya bimenyetso Imana yarabahaye. Hari ibimenyetso bigomba kugaragara abatuye isi ku buryo umurese muri uko tujya gutaha iwacu mu ijuru. Wicika intege, komeza urugendo. Iyi niyo nzira. Ndashaka kubereka ngo munyure mu irembo rifunganye. Impamvu ibi bintu byose ndimo mbibereka ni ukugira ngo dukunde tugere ku nsanganyamatsiko yaho ndimo nerekeza, ariko hari ikibazo mutagomba kugira ubwoba. Iyo ugeze mu kuva 14, Abisirayeli barahagurutse baragenda. Reka mbabwire, ntabwo Imana yifuje kunyuza Abisirayeli ahantu bari basanzwe bazi. Oya, hari inzira y'ubutayu ihuza Misiri na Kanani. Iyo murayizi, niyo Yakobo yamanutsemo igihe hajyaga i Kanani. Iyo nzira bariyo banyuzemo igihe Yosefu yagurishwaga, niyo yari yaramanutsemo. Iyo nzira bari bayizi. Iyo nzira ni nayo igihe Yakobo yatangaga bajya kumushyingura, niyo banyuzemo. Ndashaka kubereka ngo iyi niyo nzira, mugumye mugende. Igihe Mose yerekezaga mu Egiputa Imana imutumye, niyo nzira yanyuzemo. Kubera iki? Kubera iki? Igihe Abisirayeli Imana yabahagurutsaga mu butayu, kuki Imana itabanyujije iyo nzira bari bamenyereye ikajya kubanyuza inzira batazi? Imana yirinze kugira ikintu na kimwe ikorera Abisirayeli mu byo bari basanzwe bamenyereye. Yashatse kubanyuza inzira batazi, ibacisha inzira yo ku nyanja itukura. Ku nyanja itukura nta nzira yahabaga shuti, nayo nta nzira yahabaga na nkeya. Kuki Imana yagiye kubanyuza ahantu hataba inzira? Kubera iki? Wa tubyibaza. Kubera iki itashatse inzira Mose yari azi? Nishaka inzira bari basanzwe bamenyereye ngo ibanyuze. Reka mbabwire, Imana yashatse kubanyuza inzira batazi, aribo ubwabo, ngo babone ko ari igitangaza cy'Imana. Kabiri n'amahanga yarabahagurukiye ndetse na Farawo ubwe babone ko hari Imana ibayoboye. Ntimugire ubwoba. Ndabizi neza ko twatangiye gukandagiza ikirenge mu nzira itazwi. Nta muntu mu mateka y'isi wanyuze iyi nzira aho twageze, ariko n'Imana iyoboye. Ntimugire ubwoba. Igihe bari bageze ku nyanja itukura, ubwo turi mu kuva 14, muzasome, byageze ku rwego nabo ubwabo bata ibyiringiro. Uyu munsi abantu bamaze guta ibyiringiro, ariko nimabwire hari Imana ifashe ibintu byose mu biganza. Turi mu kuva 14, mwumve, najya mbwire ngo banyuze ku nzira, hakurya ari imisozi, hakuno ari imisozi, imbere yabo ari inyanja. Babwira Mose bati niko, ubundi iyo ureka n'uri tugapfa, ubundi twebwe tumaze iki? Abantu bangana batya, bake cyane. Bibiri tuvuga ko bahagurutse ari 600,000. Abantu 600,000, ubundi twebwe ubundi iyo ureka tukazapfira mu Egiputa kugira ngo dupfira? Imana yabanyuje inzira batari bazi. Haleluya. Ni inzira batari basobanukiwe, ni inzira itari yanyuzwamo n'umuntu n'umwe mu mateka. Gukomeza imbere niyo nzira. Bibiri ivuga ngo kimu kuva igice cya 14 guhera ku murongo waho wa 10. Farawo abatuze, Abisirayeli babura amaso, babona Abanyegiputa bahuruye inyuma yabo baratinya cyane. Abisirayeli batakira Uwiteka, babaza Mose bati, ntamba zari mu Egiputa kutuzana ngo dupfire mu butayu? Ni iki gitumye tugira utyo kudukura mu Egiputa? Urumva ko abantu ubuzima bwo kuva mu Egiputa bararebye babonye inzira itashoboka, bamwe bamanika amaboko. Abantu bamanitse amaboko ni abantu bari bakomeye mu rugendo. Ni bangahe batari bumanika amaboko? Ni bangahe? Ni bandi Imana iri busigarane? Icyo mutazi ni ishungura ry'Uwiteka. Imana igiye kugosora. Yabwiye Gideyoni ati abantu ni benshi, ndoza kongera mbagosore. Ubu hagomba kwegosorwa ry'Imana,
kandi mu byigisho byatambutse nabwiye amagambo akomeye nta handi satana agomba kugosora mu gihe giheruka ni ugufatira kunda icyo mutazi ni gusora ry'Imana abantu ni benshi n'ubu ni benshi umuntu w'Imana agiye gusigara mu isi ameze nk'izahabu ya Ofiri oya ntibizagutangaza mu karere kose ugiye kubona ukabona nta muntu n'umubonyemo umuntu w'Imana agiye kugira agaciro mu isi kuburyo uzavuga ati umva ucyakora uri ikihebe gukunda Imana n'umutima wose bigiye guhinduka nk'umuntu w'ikihebe kandi akababwira isi igiye gusigara ihanganye n'umwanzi umwe gusa ni umuntu w'Imana atari uko yasambanye atari uko yibye atari uko yatutse koko yemeye amahame y'Imana akaba ari mu bugingo bwe iyo mibereho ihita imutandukanya n'abatuye mu isi ibi bintu bigomba gusohora vuba cyane turi mu isi aho wigisha ibintu bikarara bisohoye cyangwa bikazasohora ejo ntabwo tukibwiriza ibintu abantu ngo bizasohora ahubwo turi mu isi aho ibintu bigomba kuhita bisohora komeza inzira shuti iyo niyo nzira wahisemo gukomeza witinya Mungu cumi n'umwe babaza Mose bati nta mva zari mu Egiputa kutuzana ngo dupfire mu butayu ni iki cyatumye tugirira utyo kudukura mu Egiputa sibyo twakubwiraga muri Egiputa tuti tureke dukorera abanyegiputa kuko ikiruta ari uko dukorera abanyegiputa biruta ko dupfira mu butayu abantu batangiye gutaka shuti mu itaka hari Imana iyoboye komeza urugendo ucike intege ndakubwiza ukuri ko iyi niyo nzira komeza urugendo hari ibigomba gukorwa kandi reka mabwire ibyanditswe byera nta bindi biri bukorwe nta gitangaza Imana iri bukore nonaha ahubwo ahantu iri bugikorera honyine dusigaranye nubwo dusikira imvura yitumba tugashura ubwoba ibindi byo kuvuga ngo wenda ngo ibigire akada twagumye kubivuga mu byigisho byabanje ishyano rizakurwa n'irindi shyano nta gisi izagira amahoro kuko umwanzi w'Imana afite umujinya mwinshi byacu 12 umurongo wa 7 keretse Yesu gusa umunsi yatungutse kubicakaza kujyana abantu kandi ahantu twageze tugeze ahantu umuntu agomba kunyura neza n'inzira yamaze gufungana turabireba mu myandiko bamaze gutakira Mose umurongo wa 13 Mose asubiza abantu ati mwitinya haleluya mwitinya shuti sufite ubwoba witinya mwitinya mwihagarare gusa mureba agakiza Uwiteka rubazanira uyu munsi kuko abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubona ukundi Uwiteka ari barwanirire namwe mwicecekere reka babwire ubu hari intambara y'amagambo uyu munsi ubu hari ikintu bita ibinyoma umuntu aricara agahimbira ibintu umuntu atavuze niyo mpamvu mu kintu Mose yabwiye abantu ngo ati mwebwe mwicecekere gusa umuntu aricara agafata umuntu atanazi oya usibye no kumwumva gusa akamuhimbira ibinyoma akabikubitaho mumenye ko mu bintu Yesu yavuze ko hazaza abahanuzi ibinyoma ndetse hazazaho n'impuha hari ikintu bita impuha bashuti b'Imana isaha isoza iteye ukwayo ni isaha y'ibinyoma aho umuntu ashobora kuguhimbira ibintu babwire niba uri umuntu w'Imana mera nk'aya magambo Mose yabwiye Abisirayeli mwicecekere gusa turindira agakiza k'Uwiteka nimuturize Imana mwikuve mu gogogo runaka byagenze bityo oya ceceke runaka si ikitegezo cyawe hari nubwo byaba ari ibinyoma bamubeshyeye iturize reka babwire nta muntu uzahisha agakiza ndabizi ko ubu amatsinde biragomba gutangira kuboneka kandi kubabwire ntabwo aboneka mu gihugu kimwe agomba kuboneka ku isi yose ibi bintu ni Imana ibiyoboye ntabwo twagira ubwoba kuko iyo usomye muri Matayo igice cya 14 ubona ko mu nyanja hajemo umuraba utangira kuzikura ibintu byose anabigishwa bagira ubwoba ariko Yesu ni uryamye mu bwato kuki wagira ubwoba mwicecekere gusa 15 Uwiteka arimo arakubaza ati ntabwo umusaba za Mose ntawe uhari arabaza wowe Uwiteka abaza Mose ati ni iki gitumye utaka ni iki gitumye urarurira ni iki gitumye unakira kubera iki habaye iki ni ku Uwiteka arimo kubaza bwira Abisiraheli bakomeze bagende ni amagambo nashakaga
Yesu ashimwe cyane. Watekereza ute reka mbabaze. Hano yari imisozi batabasha kuzamuka miremire. Hano hari indi misozi batazamuka miremire. Inyumba hari farao n'ingabo ze barakaye. Imbere yari inyanja. None Imana yarababwiye ngo nibage he? Yesu ashimwe. None Imana ngo nibagombye bagende ngo nibage hehe? Bagombaga kujya he? Gusubira inyuma, kuzamuka imisozi, guca hahe, kujya mu nyanja kujya he? Reka mbabwire. Urugendo rw'Imana ruratangaje. Ninzira tutazi guhindukira kwa Abisiraheli bakwemera amabwiriza ya Mose. Ibyo byari bihagije kugira ngo Imana ikore igitangaza. Nimugende mugumye kugira kwizera. Haleluya. Nibakomeze bagende. Ibi Imana yarabisezeranye. Yesu ashimwe cyane. Reka basomere magambo ari muri iki gitabo bita intumwa y'Imana mwumve. Iyi nzira iratangaje. Yesu ashimwe cyane. Buriya ni ku ipaje yaho ya 38 inzira ifunganye. Muzirikana magambo twari muri Matayo munyure mu irembo rifunganye. Yesu yadusezeranye ko tugomba kunyura mu irembo rigeze gute rifunganye. Iki gitabo ku ipaje ya 38 tugiye kureba ngo irembo rifunganye Imana idusaba kunyuramo ni irihe. None se ko bisire Imana bateye ati nimukomeze mugende kandi bashora mu maso. Bajyaga mu nyanja ariko turasabwa kugenda ntabwo igitangaza Imana igikoro ukicaye oya gumye ugende aravuga ati narose ndi kumwe n'inteko nini y'abantu umugabane w'iryo koraniro utangira kwitegura urugendo mutega amatwi amagambo araremereye cyane twari dufite amagara arunzweho n'imitwaro uko twagendaga inzira igasa naho imanuka ku ruhande rumwe rw'inzira hari imanga nini ku rundi ruhande rwayo hari umukingo muremure worohereye werade iyi ni inzira bahamagarwa kujyamo dukomeje urugendo inzira igumya kuba ifunganye kandi icuramye bigeze aho yafunganye cyane tunoganya inama yuko tutongera kugendera ku magara akuru ni mu bintu byabanje kubaho barabanje mu modoka nayo bayavamo inzira yafunganye kugeza ubwo abantu babanza ikintu cya mbere bajugunye ni amagare akururwa urugendo rwa Gikristo ruratangaje cyane cyane reka mbabwire niyo nzira niyo nzira bwa mbere barabanje bapakira amafarashi babona ni sawa barundamo ibintu babona ni sawa baratirimuka baragenda byigiyemerera rirafungana cyane bata amafarashi mubanze muyasige ubwo bafite ibintu bagendaho byose bigomba guhagarika kuberekeza imaba bindi bitere muzabegeza mutese inzira ifunganye kandi ntabikorana n'amamodoka ntabikorana n'amapikipiki ntikorana n'amagare urabigenza ute reka twumve uko babigenjeho ibintu birakomeye mbega urugendo rujya mu ijuru oh mbega amahirwe Imana yaduteguriye meza mbega inzira nziza ariko ikabirura ku muntu ufite umutima wa kamere ntabwo ushobora kwigendamo tunoganya inama yuko tutongera kugendera ku magare tubishyira ku mafarashi tugende duhetswe nayo ubwo bo barimo barirwanaho uko twicumye inzira ikarushaho kuba ifunganye hari igihe amamodoka yarafite umumaro hari igihe amagare yarafite umumaro hari igihe amapikipiki yarafite umumaro ariko uko tujya imbere muri bone ko nta gaciro bifite reka tubisome mu byumve byarantangaje cyane mbega inzira ifunganye niyo mpamvu Yesu yavuze ahantu hatatu n'ahandi ha kane hamwe ariho mu rupfu azasanga bigishwa azabasanga mu tuzu tw'utuvundiyo abandi basanga mu bihuru no mu bihanamanga iyo abandi bazaba bari mu gituro abandi bazaba bafungiye mu magereza ntabwo avuze ngo hari abantu ngo bazaba bari mu modoka bagenda ntibishoboka ubona ntabwo ari uzaba uri umuyoboke wa Kristo rwose reka bisome mu byumve uko twicumye inzira ikarushaho kuba ifunganye reka mbabaze ukurikije imyaka itambutse mu rugendo rwa Gikristo uwo kurikiza n'isaha ugeze mu hamya by'Imana urabona inzira imwe yo ariko nterwa agahinda cyane n'abayoboke ba Satani barimo bamamaza ibintu by'amavuga ngo hari amahirwe dushobora kubona yandi yo kugira ubuzima buzima ntayo ubuzima buzima ni umutumbiri wacu karande tugiye kujya nta handi isi ye yamaze guhinduka ukundi Satani ntabwo ari buyigirire imbabazi niba mushaka kumenya amateka y'isi n'ibigiye kuyibaho mujye kwiga imbuka rya Yerusalemu uko byagenze inzira irashobora gufungana shote uko twicumye inzira ikarushaho kubifunganye
tugenda rwose mu matanwa twigengesereye tudatemba mu manga uko tugenda twigengesereye dutyo iyo mitwaro iri ku mafarashi ikagenda yikuba ku mukingo hari imitwaro iri ku mafarashi anaduhetse bigatuma dusukumira kuri ya manga dutinya ko turi bugwe tukavunagurika ku bitare nuko duhambura ya mitwaro yari ku mafarashi itemba muri ya manga murumva ntabyo batangiye gusiga tujye mbere dukomeza kugenda ku mafarashi ubwoba bwari bwatumaze noneho tugeze aharushijeho kuba mu matanwa hiyo nzira twenda gutemba ngo tugwe uwo mwanya bisa nk'aho koko kwari gufashe umushweko kuratuyobora kutunyuza mu gihitasi cyangwa se muri abantu hameze nk'afunganye cyane bitashobokaga kurahatunyuza ubu n'ubu hari ibintu bikomeye cyane hari imana imitunyuza utabishakaga ubu tugomba guhora tuvuga ngo turapfuye uyu munsi cyangwa se turaramutse n'amahoro cyangwa se turarya uyu munsi kubona uramutse ni ugupfuka mu gashima imana kubona wiriwe ni ugushima imana ngo iyi mibereho tugomba kuzayibaho kugeza yesu agarutse uretse muve ibyabaye kubera inzira ifunganye inzira irushijeho gufungana tumasha ko tutagishobora kugendera ku mafarashi barabyanzura tuyavaho tugenza amaguru ndabingenzi reka dushyire iyo filime mu mibereho yacu turebe umuntu wamenyereye kugenda ku ifarashi kuva avutse mu buzima bwe atangira urugendo rwo kugenda n'amaguru inzira irimo irafungana ku buryo bukomeye cyane kandi ibi bintu turimo twiga ntimwibwire ko ari ubuhanuzi buzabaho ni ubuhanuzi kuko ubu tugomba kubyiga uwo munsi birarabisohoye tumasha ko tutagishoboye kugenda ku mafarashi tuyavaho tugenza amaguru dukurikiranye ku murongo umuntu agakandagiraho undi ashinguye ikirenge umva urugendo ako kanya imirunga imanurirwa ku mukingo wera de tuyisingira n'ingoga ngo idukomeze mu nzira tudateshuka ntiwasigana n'iyo mirunga tujyanirana nayo bigeze aho inzira irushaho gufungana tubona ko ibyatworohera ari ugukuramo n'inkweto eza shimwe cyane abantu mutarakandagira hasi muraho mutazi kugendesha ibirenge byageze ku rwego inzira ifungana umuntu akabona ko inkweto yari nini cyane byamugora kukandagiramo n'inkweto zivamo mbega inzira kandi niyo nzira turazikwetura tugenda intera tutazambaye bakuyemo inkweto bidatinze duhitamo yuko ibyatumerera neza ari uko twakwiyambura amasogisi yesu ashimwe cyane munyure mu irembo rifunganye wari uzi ko n'amasogisi nayo agomba kuvamo yesu arimo aradutunganya kugeza ubwo n'isogisi zaridukuramo ni yesu uzabidukorera ukabizi ko tuturikunda kandi azajya yifashisha intwaro yateguye nziza babigukureho urira ubuti nkuko mbigenze ariko yesu uzabona ko ari urukundo agukundaga bidatinze duhitamo yuko ibyatumerera neza ari uko twakwiyambura amasogisi nayo turayiyambura tugenderaho haleluya reka babwire ibintu birakomeye nimutekereze ahantu twaturutse hejuru ibintu umuntu agiye yiyambura bigeze ku masogisi barandika ngo maze dutekereza iby'abantu batamenyereye imiruho n'amakuba tuti turimo turatekereza iby'abantu batamenyereye imiruho n'iki abantu bamenye ko ubuzima bworoshye iyi nzira yo birasaba ko umuntu amenyera ubuzima bugoye muri buyivemo buriya ubuzima twamenyereye bworoshye twamenyereje abana bacu natwe twamenyereje abatware bacu n'abagore bacu biri butume tujye gutandukana nta kintu kidutandukanije azavuga ati ibi bintu njye simbimenyereye kubizanamo rero njye ibintu byawe kubizanamo ibyo n'ibintu byawe kandi reka bavuga ko iminsi y'imperuka ari igikenya itatangaje ibintu bizajya bisohora hirya y'iwawe ibintu bimeze neza oya rwose ibintu ubuzima bwendereye abantu barimo benjoyinga niko bigomba gusoza abantu bari bazi ko wenda iminsi y'imperuka izabaho wenda ku buryo satani azakora ku buryo abantu bose batoye ubuntu ntabwo yabikora gutyo wabikoze gutyo abantu bamucika yewe umunsi ugomba guhura n'akaga hari ahandi hantu bari muri fete bagiye gufeta
bakubwira bati twebwe tuvuye muri anniversaire kandi hari undi banaganitse. Bamwe bagomba kwinjira mu magereza, abandi binjira mu makwe. Nuko ibintu bigomba gusoza iminsi imperuka. Bamwe bagomba kubura akazi, abandi badepoza bakajyamo. Nuko iminsi imperuka iteye. Mutaza kugira ngo ndabizabo ngo abantu bose bahagarike ku kazi, ntibishoboka. Niyo nzira mukomeza mujye mbere. Imana niyo yoweye ibi bintu bashuti. Ntimugire ubwoba. Umva kuntu hano banditse. Maze dutekereza iby'abantu batamenyereye imiruho n'amakuba tuti. Mbese ubu bari hehe? Abantu batamenyereye imiruho n'amakuba. Mbese ubu bari hehe? Bazahita bamanika amaboko vuba. Barandika ngo ntibari bari muri iryo tsinda. Ntabwo bashobora kujya muri iri tsinda abantu batamenyereye ibi bintu by'imiruho n'amakuba. Nusoma muri Timoteyo uzabona ko igisirikare cy'Imana nacyo ni igisirikare. Mutaza kugira ngo. Niyo mpamvu tugomba gutangira kwimenyereza ibintu. Sibyo kumabwira. Nimushake mureke twegera Imana iturimo no gukiranuka kwayo. Kuko hano duhamagarwa kwinjira mu ntambara ikomeye. Page 22. Baranditse ngo kubw'imbabazi z'Imana. Ubusobanuro bw'ibyari kuzaba bwahishwa abigishwa. Kubwo imbabazi z'Imana, Imana yatumye ko ibigomba kubahira bibahisha. Natwe ibintu turi imbere Imana ibigwishuriye, ntabwo waryama gusinzira. Iri biduhisha kubwo imbabazi zayo. Maze kuko izi ko turi abanyantege nke, iyo kere cyasimbuka rimwe, kuko muzi ko mu byacu 16 ni imyuka itatu imeze nk'ibikere. Iyo gisimbutse kigakora ikintu, buri Imana ibona ko turi bubasha kukihanganira, ikacyihorera. Yabona twakomeye neza, hakaza ikindi. Yabona twakomeye neza, ni kubwo imbabazi z'Imana. Ni kubwo imbabazi zayo shuti. Ubundi Yesu abererekeye Satani akabiturundaho nta n'umwe warusyaho. Ariko kubwo imbabazi z'Imana ngo ubusobanuro bw'ibyagomba kuza bwahishwa abigishwa, ngo iyo baza kwitaho busobanukirwa. Reka ayo magambo nyasomo uko ari, mwumve ukuntu banditse. Kubwo imbabazi z'Imana ubusobanuro bw'ibyari kuza bwahishwa abigishwa, iyo icyo gihe basobanukirwa byuzuye n'ibintu bibiri bikomeye byendaga kuzaba, aribyo kubabazwa n'urupfu rw'Umukiza ndetse no gusengwa k'umujyi wabo n'ingoro y'Imana, bari kwicwa n'ubwoba. Bari kwita bicwa n'ubwoba. Kristo yaberetse incamake y'ibintu by'ingenzi bizaba mbere y'iherezo ry'ibihe. Yaberetse incamake. Umuntu arimo arabona imitutu n'imirabyo ati Mana kambayo, nimutuze mureke duturize Imana. Inzira irimo irafungana. Kandi hajya gusigara umuntu umwe wenyine ufashe umugozi n'uri burokoka. Gusa ni ukwizera. Ni ukwizera amasezerano y'Imana akatwomatanisha no mu ijuru. Niyo yonyine turi busigarane. Abantu biziritse ku bintu byo mu isi. Mumenye ko imigozi yanyu ari kumusenyi. Hano baranditse ngo ntibari bari muri iryo tsinda. Iyo hagiraga ikiba, bamwe basigaraga inyuma. Abasigaye ni abari baramenyereye kwihanganira amakuba. Akaga baboneraga mu nzira karushagaho gutuma bashishikarira kujya mbere kugeza imperuka. Haleluya. Wari uzi ko akaga babonaga ariko katumaga barushaho gushikama ngo bajye mbere. Baranika ngo akaga ko kwenda gutemba karushagaho kugwira. Twagumye kugenda twegamiye wa mukingo wera ariko tukabura aho dukandagiza ibirenge neza mu nzira, kuko hari mu matanwa munyuwe mu irembo rifunganye ahameze nk'atari inzira n'Imana iduhamagarira kunyura. Noneho imbaraga zacu zose zisigara zifashwe na ya mirunga. Turarangura tuti twakomejwe no hejuru. Twakomejwe no hejuru. Abari muri iyo nzira ifunganye bose bikiranye ayo magambo bati dukomejwe no hejuru. Haleluya. Ngimi rero turimo tunyuramo. Ubu ni ubuzima bwa Gikristo twamaze gushyiramo ikirenge. Kandi ibi birari umuntu wese ushaka kujya mu ijuru, kuko Satani ntabwo ari umworohere rwose. Bishyize kera tugera kuri rwa rwobo runini ari rwa maherezo y'inzira yacu. Ntihagiraho ko wakandagira, ntabwo wapfa no gushinga ibirenge. Dusigara duteza amakiriro kuri ya mirunga yakomeje gutubuka ikagera ubwo isigara ingana n'imibiri yacu. Ubwo tuba turoshywe mu byago no mu mibabaro, twibazanyije ubwoba bwiyongera tuti mbese iyi mirunga ifashwa n'iki? Umugabo wanjye ari imbere yanjye, ibitonyanga binini by'ibyuya byagwaga biva mu maso he. Imitsi yo ku ijosi niyo mu gahanga yari yatubutse iba nk'inshuro ebyiri z'uko yari isanzwe irorera gutera. Mu kanwa ke haba umuruho w'umubabaro. Ibyuya bitonyanga biva mu maso hanjye, ngira agahinda kuruta mbere hose. Ng'ubu buzima bw'inzira ifunganye twamagaye kunyuramo. Inkeke iteye ubwoba yari imbere yacu. Naribajije nti harya tugiye kunanirwa hano ye? Ya makuba yose yo mu rugendo rwacu yatubereyeho ubusa. Yesu ashimwe.
ubu umuntu agiye gutangira ibazo ngo harye imyaka namaze mu rugendo rwa Gikristo koko ubirangiriye aha oya shoti wicike intege komeza Kristo arafi gutabara niyo nzira kugira ubwoba umuntu w'Imana ni uw'agaciro cyane reka mabwire ngiye kubasomera amagambo muri Bibiliya agaragaza uburinzi Imana yashyize ku bwoko bwayo yiteguye no kugumya kubushyira kuzageza Yesu agarutse reka tujye mu kuva najyabere ku burinzi bw'ijoro Imana idashobora kwihanganira bujye ku bwoko bwayo igomba kuhita yambura abantu bose ubushobozi yabahaye igasigarana ubwoko bwayo mu biganza niyo nzira hitamo inzira y'Imana urabuhisemo uburinzi bw'ijoro tujye mu kuva 13 ku murongo wa 20 bari batarambuka inyanja bafite ubwoba bapapye reka babwire ikintu Imana yabemereye bavuze ko rati babamba amahema muri Etamu aho ubutayu butangirira 21 Uwiteka ku manywa yabagendaga imbere ye ari mu nkingi y'igicu ngo abayobore haleluya nago ubwoko bwayoborwaga na Mose oya Uwiteka ku manywa yabagendaga imbere ari mu nkingi y'igicu ngo abayobore nijoro yabagendaga imbere ari mu nkingi y'umuriro ngo abamurikire babona uko bagenda ku manywa na ninjoro ya nkingi y'igicu ntiyavaga imbere y'ubwo bwoko ku manywa kandi iyo nkingi y'umuriro ntiyabuvaga imbere nijoro haleluya ngiyi Imana yo amanutse yaje kuyobora ubu bwoko wowe urimo urayoborwa nandi ntabwo nifuza ko amarangamutima y'abantu ariyo yakuyobora oya rwose emera uyoborwe n'ijambo ry'Imana koko hari ubwo uzahamagara umuntu ati nyobora mfasha akuyobora ku cyapa ariho kandi cyapa ariho mu gitabo cy'abantu zina maritse ngo ubi byapa byamaze kuyobya banditse handi mategeko yo urubyo byapa nusanga hagaze ku cyapa cyo kuyobya se ko hatanyurwa wakaba yemeje kunyura aho hantu akaba agiye kukujugunyanya reka uwiteka kuyobore niyo mpamvu Imana mu itangiriro ry'urugendo rw'Abisirayeli yirinze kugira umuntu n'umwe yashinga kuyobora itorero ryayo no mu rugendo rusoza nta muntu Imana izaha kuyobora ubwoko nizabuyobora haleluya kuva 14:19 turacyareba Imana ikintu igomba gukora ubwoko ngo marayika w'Imana wajyaga imbere y'ingabo z'Abisiraheli arahavaga inyuma yabo haleluya ya nkingi y'igicu iva imbere yabo ihagarara inyuma yabo ijya hagati y'ingabo z'abanyegiputa n'iz'Abisiraheli bari babera igicu cy'umwijima abapagane cyangwa se abantu badashaka gukizwa cyangwa se abanyamisiri cyangwa se abanyegiputa umva ikintu ino nkingi y'Imana yababereye niyo mpamvu ubu mucyo w'ijambo ry'Imana umuntu waresekera igendamo neza Imana ijya kumundi mucyo iragenda imwagura undi mucyo asobanukirwa n'ibintu bibaho ariko umuntu n'umugire ushaka izindi mpamvu runaka reka babwire ibibaho byose bimwe bimutera uburaka n'umwijima umva amagambo ahari ku 20 ijya hagati y'ingabo z'abanyegiputa n'iz'Abisiraheli bari babera igicu n'umwijima abandi babera umucyo ubamurikira nijoro ntibegerana iryo joro ryose haleluya abanyegiputa n'Abisiraheli hagati hagiyemo Uwiteka nimuhumure nta kintu muri bube ntimugire ubwoba nimukomeze niyo nzira haleluya reka babwire ko ubisifite umugisha kubera abantu b'Imana bakiyirimo aya magambo somye mwabona no muri Zaburi 35:39 rugereka turisome turyumve ubisifite umugisha cyane buri impamvu mubona isi yose irimo ikora ibibintu nuko bera abantu b'Imana bakiyirimo umunsi abantu b'Imana bayivuyemo nibwo bazabona kamaro k'abantu b'Imana Zaburi 35:39 asanzura igicu cyo kubatwikira haleluya asanzura igicu cyo kubatwikira n'umuriro wo kubamurikira nijoro barasaba bazana inkware abahazi umutsima wo mu ijuru atobora igitare amazi aradudubiza atemba ahantu humye haba umugezi kuko yibutse ijambo rye n'Aburahamu umugaragu we akurayo ubwoko bwe bwishimye intore ze azikuramo ziririmba abaho ubutaka bw'abanyamahanga batwara ibyo abanyamahanga baruhiye bibera bityo kugira ngo bitondere amategeko ye bakurikize ibyo yategetse asanzwe igicu kugira ngo abatwikire ubu Imana yemera kora ku buryo imbaraga zayo zose zigiye kuzirunda ku bwoko bwayo niyo nzira nshuti niyo nzira nubwira imibirushya byinshi Yesu w'imitabo bita uyifuzwe byose tubona amagambo akomeye cyane kirimo ku ipaji ya 23 ubwo nabarangira icyishusho cya 31 kitwa ngo icyigisho cyo ku musozi kubw'iyo mpamvu havuka amakimbirane maze abayoboke ba Kristo bagashinjwa ko bateza rubanda ingorane mwumve ibintu nyamara umushyikirano bagirana n'Imana n'ubu bateza kwangwa n'ab'isi
nabo mwumve baba bikoreye umugayo wa Kristo banyura mu nzira yanyuzwemo nurusha ababaye ku isi bose ubupfura nago bagomba gusakirana nako karengane bafite ishavu ahubwo bagomba guhangana nako banezerewe buri kigeragezo kigurumana kibageraho ni igikoresha Imana ifashije ngo ibatunganye buri kimwe muri ibyo kigenda kibaboneza umurimo wabo wo gufatanya nabo buri ntambara bahura nayo ibifite umwanya wayo mu rugamba rwo gukiranuka kandi buri kimwe muri byo gifite icyo kizongera ku munezero wabo igihe bazaba bishimira intsinzi yabo iheruka nibamara kumenya ibyo ikintu kigerageza kwizera no kwihangana kwabo bazakemera bafite akanyamuneza mu kimbo cyo kugitinya no kugikumira ubu tugomba kwishimira ibigeragezo birimo bituzaho kandi twishimye mu gushaka kurangiza inshingano zabo za hano ku isi kandi bashyize ibyifuzo byabo ku kwemerwa n'Imana abakozi bayo bagomba gukora buri nshingano yabo batitaye ku gutinya abantu cyangwa ko babashyigikira tugomba gukora ibintu zitite ku bantu bavuga cyangwa abantu badushyigikire kuko Imana yadushyigikiye kandi irihagije Yesu yaravuze ati muri umunyu w'isi ntimukitandukanye n'isi mushaka guhunga karengane mugomba kuguma mu bantu kugira ngo icyanga cy'urukundo rw'Imana gishobore kuba nk'umunyu wo kurinda isi kubora ntabwo tugomba guhunga abantu oya buriya ni watakona karengane uzira uko wizera bizafasha n'abagenzi bakufite uzaba umubereye urukundo ntabwo mvuze ngo tujye kwiyahura oya siko dusomye no mu nyandiko barandika ngo imitima yemera imbaraga ya mwuka muziranenge ni imiyoboro Imana inyuzamo imigisha yayo abakorera Imana baramutse bakuye ku isi ndetse na mwuka wayo agakurwa mu bantu isi yabisigaye kuba umwirare no kurimbuka ibyo bikaba ariyo ngaruka y'ubutware bwa Satani nubwo abakora ibibi batabizi burya imigisha babona muri ubu buzima bayikesha ko ku isi hari abantu b'Imana ntiwumva kuba abantu babacuruza bikemera babikesha ko ari abantu b'Imana bari mu isi aya magambo araremereye cyane reka twumve hepfo nubwo abakora ibibi batabizi burya imigisha babona muri ubu buzima bayikesha ko ku isi hari abantu b'Imana babandi basuzugura bakandamiza nibo batuma babona imigisha ariko niba abakristo ari abo ku izina gusa baba bameze nk'umunyu wamaze gutakaza icyanga cyawo nta mbaraga yo gutera isi gukora ibyiza baba bagifite binyuze mu buryo basebye Imana barusha batizera kuba babi Yesu ashimwe aya magambo aremereye cyane niyo mpamvu bashuti iyi niyo nzira komeza ugende haleluya iyi niyo nzira wicike intege iyo usomye isomo ryo mu Rwanda rw'abikora n'icya 10 ano dushaka ko tuza kugera ku musozo iyi niyo nzira nubwo irimo ibirusha byinshi ariko komeza urugendo banditse nguki guhera ku murongo wa mbere bene data sishaka ko mutamenya yuko base gukuruza bose bari munsi ya cya gicu haleluya cya gicu kibatwikira haleluya kandi yuko bose baciye mu nyanja yigabanije bose babatirizwa muri icyo gicu no muri iyo nyanja gutegekwa na Mose mu rwa gatatu bose bagasangira bya byo kurya by'umwuka na bya byo kurya by'umwuka waruzi ibyo ari byo bose basangiye imibabaro abantu b'Imana bose barahamagagunyura muri iyi nyanja kandi bose barimo barajya kuri ibyo kurya by'umwuka niba bitarakuzaho umuntu nawe birakuzaho vuba humura ibi byo kurya isi yose igomba kubisangirira hamwe muri Amerika muri Afurika bose bagomba gusangira ibyo kurya by'umwuka ariko urasanga umuntu yahangayitse kandi Imana yateguye ifunguro rero yari umutima mwiza niyo nzira ntabwo nzi wowe niba wenda icyo cyakora cyakugezeho mbere y'abandi hako no kibona ushinga Imana ko cyaje niyo nzira y'Imana igomba kutunyuzamo amagambo akomeye cyane mu rwa kane kuko banywa ku gitare cy'umwuka cyabakurikiraga kandi icyo gitare cyari Kristo haleluya ariko abenshi muri b'Imana ntiyabashimye niki cyatumye barimbukira mu butayu ariko ibyo byababereyeho kugira ngo bitubere akabarore ngo tutifuze ibibi nk'uko babyifuje uru rugendo rwo bise nakabarore maze usome igice cyose mu cyumve murongo 10 bavuze ngo ibyo byababereyeho kutubera kabarore kandi byandukiye kuduhugura twebwe abasoro n'imperuka y'ibihe kuko icyo kurya ntikigaruka kuko twageze ku nyanja niyo mpamvu Imana ihamagara buri mwana we wese kwigirira icyizere kuko amasezerano y'ijuru ryasezeranye agiye kubana natwe
reka dusaba imana igumye kudufasha cyane kandi itugirire neza imana irifuza kutunyuza muri uru rugendo niyo nzira nubwo ifunganye niyo mpamvu kubera isaha twagezemo nta muntu n'umwe wo kubazwa hakeneye kubazwa Kristo gusa nta muntu n'umwe kugisha inama urahamagara umubwiriza umubwira ati ngira inama atakubwira ahagaze kandi abwira kubwira ku cyapa yayobye nawe kuko yamaze kuyobywa urahamagara ndese fata ijambo ry'Imana fata umwuka w'ubuhanuzi ibi bintu uko mbwirije sinasoza ntabivuze kuko niho ahonyine ahonyine niho hari ubugingo hagiye gusigara umuntu witoje kubana n'Imana muri iri jambo Niyo mpamvu Yesu bararetse muri Mateyo igice cya kane ngo igihe yaterwaga na Satani yirinze kugira ijambo avuga na rimwe akoresheje leta ari muri Bibiliya ngo yararimo dutegura intwaro tuzakoresha mu gihe cy'urugamba ruheruka ngo yaza kugira itangaza akora uyu munsi batumbwira ngo nawe wakoze igitangaza ariko duhe imbaraga z'ibitangaza ngo ariko yabwiye Satani ngo handitswe ngo kandi Satani nawe yaje kuvuga ngo handitswe ngo kugira ngo utahure amayeri ya Satani ni ukubana n'ijambo uciye bugufi usenga kandi usaba gusa naryo amagambo agiye gusorezaho ari mu gitabo bita inama z'Imana muri iyi minsi atangaje cyane ku ipaji ya 35 iyi niyo nzira nshuti komeza niyo nzira bananditse ngo iki abantu b'Imana bazitandukanye n'imigenzo mibi y'ababakikije ahubwo bahirimbanire gutekereza ibiboneye bumvira rwose iby'Imana ishaka kugeza ishusho y'Imana izabonekera muri bo amina bitegure kuzamurwa mu ijuru nka Henoki ubwo bazaba bagerageza kwigisha no kuburira bise bazanga guhanwa n'abatizera mu ngeso zabo n'imigenzo yabo ahubwo icyitegezo cy'imibereho yabo yera ikiranutse izabashinja haleluya kuzamurwa kwa Henoki ajyanwa mu ijuru igihe isi yendaga kurimbuzwa umwuzure gushushanya abakiranutsi bazima bazavanwa mu isi itararimbuzwa umuriro haleluya nubwo mureba Satani yahagurutse ahantu hose hari abantu b'Imana bajya kujya mu ijuru nka Henoki kandi urimo erega urimo wowe ntusabe kubamo gusa wizere Imana ubundi ukiranuke inzira n'Imana iyoboye kandi izayitunyuzamo ngo nitugera mu ijuru ngo yese ka twereke inzira yatunyujijemo tuzumirwa nabo mu isi nabo bwabo babona ko bitashoboka ninde usigaye ko byashoboka kuba yaba gihumeka atanyuze iyi nzira isi yaciye hari abantu 144 batazanduzwa n'abagore abantu bamaze kumira gukiranwa kandi bafite Yesu mu bugingo mu ntambara ikomeye ngo biteguye guhamisha amaraso yabo Kristo bakareka batuhise ko kubaha Imana dupfa ntacyo bitwaye umva amagambo ashimishije ngiye gusorezaho kuzamurwa kwa Henoki ajyanwa mu ijuru igihe isi yendaga kurimbuzwa umwuzure gushushanya abakiranutsi bazima bazavanwa mu isi itararimbuzwa umuriro abera bazaherwa ibyiza mu maso y'abahoze babanga babaziza ko bayoboka Imana bakumvira amategeko yayo yo gukiranuka ndayasubiramo abera bazaherwa ibyiza mu maso y'abahoze babanga reka babwire ikintu nagisukirantangaza igihe tuzaba tumanutse muri Yerusalemu ngicyo Imana izakora izafata njyewe wabwirije ibi bintu niba mpawe ubugingo buhoraho izampuza amaso n'abantu bose nabwirije bakabyanga ngo bogo izabikorera iki izajya mbere kuko ijuru twababwiye ririho kandi twarigiyemo ngo ni nayo mpamvu umugabo azabarebana n'umugore wawe uyanze avuga ngo uyu wajya kubimbwira nka kurwanya ibi bintu Imana izabikora kugira ngo yereke abantu bazaba bari mu isi bagiye kurimbuka yuko iri ijuru twavuze ririho umuntu adafite abana bamunaniye yababwiye ibintu byose byaranze atari gahunda ye nta n'ubugome bundi yarabifitemo ahubwo Imana izabikora wamubonye mama wawe wabonye n'umuryango wawe ibi Imana izabikora kugira ngo ihinyuze abantu bavuze kuvuga ko iby'Imana bidashoboka bavuze ngo ibyo bintu ntibibaho bavuze ngo ibyo bintu ni inzozi aya magambo aremera cyane ngo abera bazaherwa ibyiza mu maso y'abahoze babanga babaziza ko bayoboka Imana bakumvira amategeko yayo yo gukiranuka komeza inzira ibi niwe bigutegereje ikamba ryawe se afite mu biganza bikurindirije wowe subira inyuma nubwo urugamba mubona rukomeye nubwo mubona Satani yarakaye iyi niyo nzira ntabwo dufite ubwoba dufite ibyiringiro Imana itugirire neza kandi komeza urugendo ntucike intege iyi niyo nzira
ijuru dukira neza muri iki cyigisho kandi nuko yera gusure aya magambo ndayagutuye reka mabwire reba urebana na papa wawe urebana na mama wawe ese ni mwishimo mu muryango wanyu uri mu ijuru ese ni mwishimo mu rebe igihugu cyacu cyose kiri mu ijuru byakuze n'abayobozi bacu tukajyana mu ijuru ibyo iyo filime mujya muyikura mukayumva reka imana iduye kuyumvira kandi amategeko yanduka mu mibereho yacu dukora ibishoboka byose tuburira abantu bose erega mukunde nabanzi banyu reka itugire neza kandi amahame mu ijuru nyine andiko muri twebwe aya magambo ndongera kuyasoma ngifuriza buri muntu wese abera bazaherwa ibyiza mu maso y'abahoze babanga babaziza ko bayoboka imana bakumvira amategeko yayo yo gukiranuka reka babwire mbere yuko aba bantu bazaba bagiye kurimbuka mureke tubanze tubabwire tanga imitungo yawe kuri bishoboka byose hagira umuntu uhigitabo hagira umuntu uhinyandiko ibimana bidushoboze kandi bidukoreshe mu masaha make dusigaranye nibyo basabira nange byesabira mu izina rya Yesu amen reka dushime imana mukiza wacu kunda umunyabyaha cyane ntacyo utakoze ntacyo udakora nta n'icyo utazakora hari n'amaraso agomba kuzameneka y'abana b'imana kugira ngo abagenzi babo banze bamenye ibi bintu turagushimiye ko kiri ku ntebe y'imbabazi hari umuntu ufite icyigisho bwa mbere akavuga ati menye imbabazi zarandangira yo hoya rwose imbabazi ziracyakuriho igihe cyose utumvishe uyu muburu niba wumvishe none aha hita wizera ibyo Yesu agutegetse utangire kurwana intambara yo gukiranuka kandi Yesu aragushoboza dufashe rero nubwo twari dufite ubwoba bw'iyi nzira tuyemere tuyinyuremo tunezerewe n'ibirutubeho byose tubeho dufite ibyiringiro ibyo nibyo twisabiye n'ibindi byinshi urimo dusabira byose tubyakira mu mutima wo kubyizera mu izina rya Yesu amen amen